Ibihe byiza nshuti bakunzi ba HPTV Rwanda, reka twongere tubasuhuza kandi tubashimire ko mukomeje kubana natwe. Hano tubagezaho ibiganiro ndetse n'amakuru aba agezweho mu bihe bitandukanye cyangwa se mu masaha atandukanye y'umunsi. Nge nitwa Ruben Masengesho, ngarutse nje kubagezaho amakuru agezweho muri aya masaha. Ndaza kubabwira yuko i Kinshasa ni muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ubuzima bwahagaze kubera umugambi wa Tshisekedi wo guhindura itegeko nshinga. Ndaza kubabwira ko kandi RIB yatumije byihutirwa abakozi batatu b'akarere ka Nyamagabe. Mu karere ka Ngoma ho hari kuvuga inkuru yuko ukekaho kwica nyina akamuta mu cyobo agashyiraho na beto yavuze ko yamuhoye kumujyana mu bapfumu. Turaza kubabwira kandi impaka zikomeje kuba nyinshi ku masezerano ya Washington DC. Turaza kugaruka hano mu burasirazuba bwo hagati tubabwire uko hagati ya Iran ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika bihagaze kugeza ubu. Ntimujye kure, nimureke dukomeze tubane. Ikaze. Amakuru yacu reka tuyanzike kuri ivuga yuko ubuzima bwahagaze mu mujyi wa Kinshasa kuva mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu tariki ya 3 Kamena, nyuma y'umuhango wa Ville Morte watanzwe n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Perezida Felix Antoine Tshisekedi mu rwego rwo kwamagana umugambi bavuga ko ushobora gutuma ahindura itegeko nshinga akaziyamamaza indi manda. Abatavuga rumwe n'ubutegetsi bari basabye abaturage kutagira igikorwa na kimwe bakora kuri uyu munsi, birinda kujya mu kazi, ku masoko, mu mashuri no mu zindi gahunda za buri munsi, mu rwego rwo kugaragaza ko batishimiye icyerekezo igihugu kirimo gufata. Amashusho n'amakuru ari gukwirakwira ku mbuga nkoranyambaga agaragaza ko mu bice bitandukanye bya Kinshasa imihanda isigaye yambukwamo n'ibinyabiziga bike cyane birimo imodoka na moto, mu gihe abaturage benshi bagumye mu ngo zabo. Aya mashusho kandi agaragaza amaduka, amasoko, amashuri n'ibindi bikorwa by'ubucuruzi n'imirimo bisanzwe biranga umurwa mukuru wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bifunze imiryango. Iyi gahunda yiswe Ville Morte ije mu gihe hakomeje impaka zikomeye muri RDC ku bijyanye n'ivugururwa ry'itegeko nshinga. Abatavuga rumwe n'ubutegetsi bashinja Perezida Tshisekedi gushaka inzira zamufasha gukomeza kuyobora igihugu nyuma ya manda ebyiri ziteganywa n'itegeko nshinga ririho, mu gihe ubutegetsi bwe bukomeje guca amarenga yuko byanga bikunze rigomba guhinduka. Reka iyo tuyisoreza ahubwo tubabwire yuko RIB yatumije byihutirwa abakozi batatu b'akarere ka Nyamagabe. Abakozi batatu b'akarere ka Nyamagabe muri serivisi za One Stop Center batumijwe na RIB byihutirwa, basabwa kuba bageze mu karere ka Huye mu masaha ya kare kuri uyu wa 3 Kamena 2026. Amakuru Museke ifite yemeza ko RIB mu karere ka Huye yatumije umukozi ushinzwe ubugenzuzi bw'imihanda, ushinzwe imyubakire ndetse n'ushinzwe inguzanyo za VUP mu karere. Aya makuru avuga ko hashize igihe muri aka karere ka Nyamagabe havugwa ibirebana n'amafaranga yanyerejwe na bamwe mu bayobozi ubwo hatangwaga amasoko, harimo iryo kubaka umuhanda wa Ryarubingo ndetse n'isoko ryaho riherereye mu murenge wa Tare. Bikekwa ko muri iryo soko ryatanzwe harimo akaboko kataragaragara ka bamwe mu bayobozi b'akarere. Amakuru akavuga ko abahamagajwe na RIB basohotse mbere y'uko inama barimo irangira, basaba imodoka y'akarere ibajyana mu karere ka Huye byihutirwa. Umwe mu bahaye amakuru Museke yagize ati basohotse mu nama igitaraganya bavuga ko bitabiriye urwego rw'ubugenzacyaha i Huye. Abatanze amakuru bavuga ko hari itsinda ry'urwego rw'ubugenzacyaha ryavuye i Kigali rije gukora iperereza kuri ayo manyanga, ariko ntiryahatinda kuko ryahise risubira i Kigali. Bamwe mu batanze amakuru bakabihuza n'iri hamagarwa ry'abo bakozi, ari nabyo byabaye ngombwa ko bitaba i Huye kugira ngo nyobozi itabyivangamo ngo ibe yayobya uburari. Amakuru Museke ukesha abo bantu avuga ko RIB
iteganya gutumiza kuri uyu wa kane nanone tariki enye ko ushinzwe ubuhinzi n'ubworozi, ushinzwe uburezi ndetse n'ushinzwe inkunga y'ingoboka mu karere. Aba bakozi bose bakaba bagiye guhatwa ibibazo by'amafaranga bikekwa ko yanyerejwe mu mitangire y'amasoko y'ibiryo by'amashuri, ifumbire n'inkunga y'abatishoboye bahabwa. Gusa bivugwa ko nyuma y'uko ibi bibazo bibaye hatangwa isoko ryo kubaka umuhanda wa Ryarubingo ndetse n'isoko ryo muri aka gace, hari ibyo ubuyobozi bwihutiye gukosora kugira ngo nihakorwa ubugenzuzi bazasange byarakemutse. Dukomeze mu karere ka Ngoma tubabwire ko ukekwaho kwica nyina akamuta mu cyobo agashyiraho na beto yavuze ko yamuhoye kumujyana mu bapfumu. Urukiko rwisumbuye rwa Ngoma rwaburanishije mu ruhame urubanza rw'umugabo ukekwaho kwica nyina akamujugunya mu cyobo akanamushyiraho beto. Ubushinjacyaha bumusabira gufungwa burundu rumushinja kugira uruhare rutaziguye muri urwo rupfu. Urubanza kandi rwaburanishirijwemo abandi bantu batatu bakekwaho uruhare muri urwo rupfu cyangwa se muri urwo bwicanyi. Urwo rubanza rwabaye tariki ya 2 Kamena 2026 mu murenge wa Mutenderi mu karere ka Ngoma. Uru rubanza ruregwamo Hakizimana Jean-Luc uzwi nka Shehe n'abandi baturanyi babiri barimo Isumba byose Jacques n'umufundi Nzabonimpa Thierry kwica nyina wa Shehe, umurambo we bakawujugunya mu cyobo bagashyiraho beto. Urupfu rw'umukecuru witwa Mukaremezi Saverina rwamenyekanye tariki ya 1 Gicurasi 2026 nyuma yo kumara iminsi yaburiwe irengero, ariko akaza gusangwa mu cyobo kiri mu rugo rw'umuhungu we. Ubushinjacyaha bwagaragaje ko uyu mukecuru yavuye iwe hajya kwishyuza umuhungu we amafaranga yari amufitiye, ubwo yahageragaho kumwishyura ngo umuhungu we yifashishije umuturanyi baramuniga bamuta mu rwobo. Hakizimana yasobanuye ko icyatumye yica nyina ari uko kuze amufata nabi, aho amushinja kuba yaramujyanye mu bapfumu akiri umwana bikamuviramo gushaka umugore ntahite abona urubyara, aho yamaze imyaka 3 atarabyara. Uko kumufata nabi yasobanuye ko kwanatumye ubwo yakoraga ubukwe yarahisemo gutira nyina kuko batumvikanaga. Ubushinjacyaha bwagaragaje ko Hakizimana n'umugore we bibye nyina miliyoni 3 amafaranga y'u Rwanda baza kubihanirwa kuko Hakizimana yafunzwe azira iki cyaha, aza gufungurwa ku bw'imbabazi yahawe na nyina, anemera ko azajya amwishyura ayo mafaranga buhoro buhoro. Ku ikubitiro yamwishyuye 500,000 amafaranga y'u Rwanda, akaba yarishwe ubwo yari yatumweho n'umuhungu we ngo amwishyure andi. Amakuru yacu tutakomereza kuri inkuru ivuga yuko Kigali itakomeza kwikorera umutwaro yonyine, n'iby'abasesenguzi bavuga ku bijyanye n'amasezerano u Rwanda rwasinyanye na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Abasesenguzi bazwi mu bibazo by'umutekano muri Afurika bakomeje kugira ijambo rikomeye mu buyobozi bwa Perezida Donald Trump. Abasesenguzi bazwi mu bibazo by'umutekano muri Afurika bakomeje kugira ijambo rikomeye mu buyobozi bwa Perezida Donald Trump, Liam Carr na Yari Ford, bavuga ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikwiye gutangira gushyira igitutu kuri leta ya Felix Tshisekedi niba zishaka ko amasezerano y'amahoro yasinyiwe i Washington hagati y'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo agira icyo ageraho. Mu nyandiko yasohotse mu kinyamakuru Newsweek mu mpera z'icyumweru gishize, aba basesenguzi bavuga ko Washington imaze igihe ishyira igitutu kuri Kigali gusa, nyamara na Kinshasa ikomeje kudashyira mu bikorwa inshingano zayo zikubiye muri ayo masezerano. Bagaragaza ko amasezerano yasinywe hagati y'u Rwanda na RDC ateganya ko impande zombi zigira inshingano zigomba kubahiriza. U Rwanda rugomba gukuraho ingamba z'ubwirinzi rwafashe, mu gihe Kinshasa isabwa kurwanya no gusenya burundu umutwe wa FDLR umaze imyaka myinshi uvugwaho kugira umubano n'ubutegetsi bwa Kongo nk'uko Kigali ibivuga. Aba basesenguzi bavuga ko iki kibazo kiri kuba Amerika isa nishyira igitutu ku ruhande rumwe gusa, ibintu bavuga ko bishobora guhungabanya icyizere cyari cyaratangiye kubakwa muri ayo masezerano.
Mu magambo yabo bavuga ko kutagira igitutu gihagije kuri Kinshasa bishobora gutesha agaciro uburyo bwose Washington yashyizeho bwo gutuma aya masezerano yubahiriza. Kinshasa irashinjwa kudasohoza inshingano zayo. Kari na Ford bavuga ko nyuma y'amezi menshi amasezerano asinywe nta bimenyetso bihagije biragaragaza ko ubutegetsi bwa Kongo bwatangiye ibikorwa bifatika byo gusenya FDLR cyangwa guhagarika ubufasha uwo mutwe uvugwaho guhabwa n'inzego zimwe za leta ya Kongo. Bivugwa ko niba Washington ishaka amahoro arambye burasirazuba bwa Kongo igomba kwereka impande zombi ko kutubahiriza amasezerano bifite ingaruka aho kwibanda ku Rwanda rwonyine. Kandi impaka zirakomeje ku masezerano ya Washington. Amasezerano ya Washington yashyizweho nk'inzira yo kugabanya ubushyamirane hagati ya Kigali na Kinshasa no gushakira umuti urambye ikibazo cy'umutekano muke umaze imyaka myinshi mu burasirazuba bwa Kongo. Mu ngingo z'ingenzi yakuyemo harimo kurandura umutwe wa FDLR, guhagarika ubufasha buhabwa imitwe yitwaje intwaro no guteza imbere ubufatanye mu by'ubukungu hagati y'ibihugu byombi, hamwe no korohereza ishoramari y'Abanyamerika muri aka karere. Cyakora nubwo aya masezerano yishimiwe nk'intambwe ikomeye muri diplomasi y'Amerika muri Afurika, bamwe mu basesenguzi bavuga ko ishyirwa mu bikorwa ryayo rikomeje kugenda bigura intege, bigaragaza ko ibi biterwa ahanini no kutizerana hagati y'impande zombi ndetse n'uko buri ruhande rukomeje gushinja urundi kudasohoza ibyo rwiyemeje. Amakuru yacu tuyasoreze kuri ivuga yuko rwambikanye hagati y'Amerika na Iran mu kigobe cy'ubuperise. Umwuka mubi wongeye kugaragara hagati ya Iran na Leta Zunze Ubumwe za Amerika nyuma y'igitero cya misile bivugwa ko cyabwabwe na Iran ku birindiro bya gisirikare biri mu bihugu bya Bahrain ndetse na Kuwait. Nkuko abayobozi b'Amerika babitangaje, Iran irashe misile za balistike zigana muri ibyo bihugu byombi. Icyakora izo misile zose zafatiwe mu kirere n'ubwirinzi mbere y'uko zigera ku ntego. Ku ruhande rwa Iran, abayobozi bayo bavuga ko icyo gitero cyari kigamije icyicaro gikuru cy'ingabo za Amerika zirwanira mu mazi US Fifth Fleet kiri muri Bahrain ndetse n'ikindi kigo cya gisirikare batatangaje izina. Iran ivuga ko icyo gikorwa cyari ukwihorera nyuma y'uko Amerika irashe ubwato butwara peteroli butari butwaye ibikomoka kuri peteroli icyo gihe, ariko bukaba buri kugerageza kurenga ibihano byashyizweho na Washington. Umwuka mubi wanagaragaye mu rwego rwa diplomasi, aho Iran yatangaje ko yahagaritse ibiganiro yari ifitanye na Amerika ku bibazo by'umutekano birebana n'intambara ihanganisha Israel n'umutwe wa Hezbollah muri Libani. Cyakora Perezida wa Amerika Donald Trump akomeje kuvuga ko ibiganiro bigihari kandi ko impande zombi zizakomeza kuganira. Abasesenguzi mu bya politike mpuzamahanga bavuga ko nubwo habayeho agahenge mu minsi ishize, ibitero bishya byerekana ko umutekano wo mu karere ukiri mu kaga kandi ko amakimbirane ashobora kongera gufata indi ntera mu gihe hataboneka umuti wa diplomasi urambye. Inshuti bakunzi ba HPTV Rwanda, reka tubashimire ko mwari mudukurikiye. Mukomeze mubane natwe, utarakora subscribe ayikore kugira ngo ibiganiro byiza nk'ibi bijye bimugeraho. Njye na Ruben Masengesho, mukomeze kugira ibihe byiza.